Twongeye kubasuhuza rero abantu bakurikiye umurongo wa marayika wundi. Tubasuhuje mu izina rya Yesu. Ubuntu bw'Imana bubane namwe mwese. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Tugeze muri gahunda rero nk'uko bisanzwe muri gahunda y'amigisho. Mwigisha iki cyumweru. Dushoje icyigisho cya gatanu. Icyo cya gatanu cyatubwiraga uburyo Yesu ari umwigisha mukuru. None dukomeje gahunda y'icyo cya gatandatu kitubwira ngo ibindi byo kwigira ku mwigisha mukuru. Ibindi twakwigira ku mwigisha mukuru ari Yesu Kirisito. Mu cyiciro cya gatanu twabonye uburyo umwigisha mukuru yigishaga n'intego n'umugambi. Twarabisobanukiwe rero ntabwo tubisubiramo, ahubwo turakomeza ku yindi gahunda nangwa undi mugambi we yo kwigira ku mwigisha mukuru. Icyo kwibuka kiratubwira ngo Yesu arayibwira ati igendere kwizera kwawe kuragukijije. Uwo mwanya arahumuka amukurikira mu nzira. Nk'uko twabibonye aha ngaha muri Mariko igice cya cumi umurongo wa 52, n'impumyi yaje gusanga Yesu imubona mu nzira bitewe n'uko yari ahumye, yifuza yuko yamuhumura. Arangije aza ataka cyane amubwira yuko agomba kumuhumura. Yesu abonye kwizera kwe aramubwira ati igendere kwizera kwawe kuragukijije. Mbere yuko dukomeza reka dusenge. Turagushimye uhoraho Mana yacu, tugushimiye yuko uri Imana nziza izina ryawe rihabwa icyubahiro. Wabanye natwe muri gahunda isigaye nyuma yacu, none twemere ko tugakomeza muri indi gahunda. Uko abanye natwe muri gahunda yashize ubane natwe muri iyi minsi kugira ngo tugaruke bidatinze tuzanire ubwami bwawe. Data mwiza, turakwiyeretse kugira ngo uzatubere umugaba, utubere na rugira muri byose mu izina rya Yesu. Nk'uko twabibabwiye rero dukomeje gahunda y'interuro itubwira ngo ninde muri twe utarigeze yumva yiteye ikimwaro ubwe. Ni ikibazo bibajije bagitangira. Mbese ninde muri twebwe nangwa ninde muri mwe utarigeze yitekerezaho nangwa yumve ngo afite ikimwaro nangwa afite ikibazo. Hepfo arakomeza aravuga ngo ninde muri twe utarigeze akora ibintu dutekerezaho bikatubabaza, ngo kandi ngo tukaba dushobora kubijugunya mu ntekerezo z'abandi mu buryo buteye ubwoba tubizi. Ngo birashoboka cyane ko twese tukaba twarageze aho hantu, siko biri? Ni ikibazo bibajije. Ese mu by'ukuri ntabwo warigeze uhura n'ikibazo cyangwa ube warahuye n'ikimwaro? Ikimwaro kirumvikana n'igihe umuntu akozwe n'isoni akaba yagira ikibazo agahita yumva akozwe n'isoni agize ikibazo cyane. Muri twebwe twese ndumva nta muntu utarigeze ahura n'ibyo bintu kuva yabaho. Hepfo aravuga ngo noneho ngo tekereza uko kuba Adamu na Eva byari uko byari bimeze bamaze kurya itunda ryo ku giti cyabuzanijwe. Tekereza uburyo Adamu na Eva bagize ikibazo nanga bagize ikimwaro bamaze kurya kuri turiya tunda Imana yarabujije. Iteka ryose mu by'ukuri uko ikintu kinyuranije n'uko ibintu byari bimeze byari ku murongo umwe, iteka ryose bigira ikibazo nanga bikubwiraho ingaruka nanga bigutera ipfunwe. Mu magambo makeya, bigutera ipfunwe, bigutera kumva uhangayitse ugize ikibazo. Nk'uko rero Adamu na Eva byababayeho ngo baragiye bajya kwihisha Imana. Urumva ko ni ikibazo cya mbere nanga kugira ipfunwe rya mbere, aho bagize kumva ko bagomba guhunga bakajya kwihisha Imana. Nacyo ni ikimwaro bari bagize. Hepfo arakomeza aravuga ngo cyangwa Yakobo igihe yabeshyaga se agira ngo amuhe umugisha wa mukuru we, ngo hanyuma agahunga uburakari k'umuvandimwe we, ngo yaraye ate muri iryo joro? Ngo nanone kandi tekereza kuba
wa mugore yara wafashwe asambana ari nawe ari mu gikorwa nyirizina aho hantu ahantu Dawidi yarahageze ngo muri Zaburi 32 yari imvugo ye igaragaza kwicuza nuko byari bimeze tekereje uburyo mbyukuri Yakobo yariganije mukuru we aragenda beshya se amubeshya yuko ariwe mukuru ariwe Esau mu byukuri nyuma yaho utekereje uburyo yaje kwibaza ku giti cye akabitekerezaho yagize ipfunwe yagize ikibazo cyane utekereze nani Dawidi igiye nawe yaramaze gukora kiriya cyaha amaze kwifuzura umugore amaze kumusambanya tekereje uburyo nyuma byaje kumugendekera nawe amaze kwicisha wa mugabo we mu byukuri byamutiye ipfunwe bimutera ikibazo gikomeye cyane none batangiye baza mu byukuri wowe ubwawe ntabwo wigize uhura n'ikibazo nk'icyo ni ikibazo bitekerezeho hepfo aravuga ngo ni koko iyo ni imwe mu mpamvu zigaragaza ko ubutumwa bwiza bugenewe abantu bose kandi ko urupfu rwa Kristo yarupfiriye abantu bose urebye mu ngeri zose urebye uko uramugore wafashwe asambara byamubayeho ukareba umwami Dawidi uko byamugendekeye no we ari igikomangoma ari umuntu ukomeye ndo kubera parafasha mu barafasha ahantu hose rero mbyuko mukumva ko haba mu bwami haba mu bantu boroheje ariwe Yakobo uramugore abiki bose mvuga ngo muri make twese icyo dukeneye ikintu kimwe ari ubutumwa bwa Kristo nangwa gukiranuka kwa Kristo twese ikintu dukeneye twese muri rusange bitekerezaho none ubwawe uko byakugendekeye ngo nubwo dufite ibyo dutandikaniyeho nta gushidikanya hari ikintu kimwe kiduhuza twese ubunyacyaha bwacu muri rusange mu byukuri nubwo buri muntu atafite ukuntu ameze afite ukuntu ateye afite ukuntu abayeho akayafite uburyo yitwara mu kibazo ariko twese nta kindi kiduhuza aho duhuriye mu munyacyaha twese duhuriye muri Adamu Adamu wa undi wacumuye bwa mbere uwo ngo Adamu wa mbere niwe twese twari duhuriye twese no duhuriye mu munyacyaha ariko mu by'ukuri nkuko hano muri mu Baroma 12 umurongo 31 aho batubwira uburyo Imana yifuje no 11 tatukabira aravuga ngo kuko Imana yabumbiye hamwe abantu bose mu bugome kugira ngo ibone ko ibababarira bose Imana yabumbiye abantu bose mu bugome nanga babumbiye muri Adamu ari Adamu wa mbere wakoze icyaha cyaro dukomoka sogokuruza wacu aho yakoze icyaha bikatugiraho ingaruka twese Imana twese tubumbira aho ngayo ikatubara muri Adamu ariko ikongera kadutekereza muri Adamu wa kabiri ari we Kristo aho twese dukeneye zambabazi ze dukeneye gukiranuka kwe mu by'ukuri bitekerezeho byibazeho ukukenuka kwa Kristo ugukeneye gute ubyakira gute wumva bimeze bite bitekerezeho wumva ko mu by'ukuri gukiranuka kwa Kristo uko ugukeneye ngo bityo uburezi nyakuri bwa Gikristo bugomba kutwerekeza ku gisubizo kimwe rukumbi aho kumera uko turi kubabaje uburezi nyakuri kugomba kutwerekeza bugomba kwerekeza buri muntu wese kukumenya uburezi nyakuri aho buri muntu wese mu by'ukuri yumva abukeneye bibazo mu by'ukuri uko twabibonye muri iyi nteruro bibazo bitekerezeho nkeneye uburezi gute nkeneye ukeneka kwa Kristo gute uko natumuriye muri Adamu wa mbere nabyakiriye ne byabaye bite none muri Adamu wa kabiri byagenze bite este Kristo to kuyambambiwe byagenze bite reka mu by'ukuri Imana idufashe uko tuzabirebera hamwe muri kino cyumweru reka Imana idufashe mu izina rya Yesu reka twongere tubasuhuze rero abantu tukiri kumwe muri uyu mwanya wa Mwigisha iki cyumweru izina ry'Imana rihabwa icyubahiro twatangiye icyigisho cya gatandatu kitubwira ibindi byo kwigira ku Mwigisha mukuru ibindi tugomba kumwigiraho twabibonye mu nteruro yuko mu by'ukuri nta kindi dukeneye ko dukeneye Kristo twese ko turi abanyabyaha twakimuriye muri Adamu wa mbere
ariko dukenera yuko no muri Adamu wa kabiri ari umwigisha mukuru ari Kristo yuko tumukeneye atumwigireho yuko ikirenge yageze nangwa aho yabanje inzira nyuzemo aho tugomba kuyigeramo reka rero mu byukuri dukomeza ingingo yo kuwa mbere itubwira ngo aho kugira ngo wihishe aho kugira ngo wihishe ahanga batubwiraga Adamu Imana ijya kumushaka iramubwira ati Adamu urihe Adamu mu byukuri aho Imana arimuhamagaye mubwira ati Adamu Adamu urihe arayibwira ati numvishe imirindi yawe ngenza nte ndihishe muri ko dukomeza reka dusenge turagushimye Imana yacu tugushimye yuko uri umubyeyi mwiza nadirabwa icyubahiro wabanye natwe muri gahunda twatangiye none nanuye munsi wacyaturinze sina dyari himbazwe data mwiza turakwiyereza kugira ngo ukomeze kubana natwe amigisha twatangiye ukomeje kutubera umuyobozi ukomeje kudusobanurira byinshi mu izina rya Yesu turakomeje n'ingingo yo kuwa mbere tubwira ngo aho kugira ngo wihishe itangira ibice cya gatatu murongo wa mbere wa 11 ahangaha tubona uburyo inzoka yaje kosha Eva iramushukashuka imwereka ko mu byukuri itunda Imana yabubujije atari ikibazo ahubwo yuko Imana yabujije ikintu kigomba kubagirira akamaro yuko nibaramukabiririyeho yuko bazahweza amaso bakamira nk'Imana ahangaha ariko mu byukuri ntabwo ariko byagenze ntabwo bakagombye kumera nk'Imana ahubwo uko Satani yakayivuga ngo bazagira ubwenge kuko bana baranahweje ariko mu byukuri kugira ubwenge mu guhweza kwabo bahuye n'ingaruka amaso yabo yarahweje ariko bajya kureba basanga bambaye ubusa bahura n'ibibazo aho n'ingaruka nyinshi bazibonye buri kintu cyose cyo ku isi cyahuye n'ikibazo ariko Imana iramubwira iti kubera ko wumviye umugore wawe ibwira Adamu kwera kumva umugore wawe kwawe ibyabyiye murabizi namwe mwese ariko hano bavuze ngo none ngo nukubera iki byari ngombwa ko Imana ibaza Adamu ngo urihe ntabwo Imana yari yabeho Adamu ari ahubwo yari hazi kwarugira ngo mu byukuri amenye yuko ibyo yakoze atari byo hepfo aravuga ngo ibitekerezo bimeze kimwe bivuga ku gucumura bigaragaza ko urwo rubuto ari pombe mu mitekerezo y'abantu yo tubyumvise dutekereje uburyo mu by'ukuri urubuto rwa pombe ruri rumeze twumva ko urwo rubuto ntuzana ni Eva yariye nangwa Adamu nangwa iranzoka yariyeho ariko ntabwo ari cyo ngicyo gikenewe cyane ikibazo tsikira suri ya rubuto ngo ariko uko siko iri somo ribivuga ntabwo risobanura ko ari pome ngo zari imbuto z'igiti gusa nti kintu bavuze ahangaha ubwoko bw'imbuto si cyo kibazo ikibazo ntabwo ari uko pome ariyo yariwe ahubwo ikibazo ni uko bararenze ku iteko ry'Imana Imana yavuze ati kino giti ntimukakiriyeho igihe mwakiriyeho amaso yanyu azagenza ate azahweza no gupfa muzagenza mute muzapfa rero nta kibazo cyabaye kurya urubuto ahubwo kiba cyabaye kutumvira hepfo baravuga ngo ubwoko bw'imbuto cyo kibazo ngo kurya ku mbuto z'icyo giti byari bibuzanijwe uko Imana yari yabwiye ati mu by'ukuri ntimuzakiryeho ngo kubera ko icyo giti cyari gihagarariye ikintu runaka kiriya giti cyari gifite icyo kivuze hariya icyo Imana yabategetse kureka kuryaho cyari gifite icyo kivuze aravuga ngo cyari gihagarariye igishuko cyo kwigizayo Imana maze hakabaho kwemeza ko nshobora kuba igipimo cyo kubaho kwanjye ngo nshobora kwibera Imana ubwanjye ngo mfite ububasha ku ijambo ry'Imana kutumvira Imana ngo arye akarya kiragitira ngo rya rubuto bigaragaza ko mu by'ukuri adashaka kumvira Imana adashaka kumva itegeko ry'Imana adashaka kumva iby'Imana imubwira ashaka kuvuga ko mu by'ukuri nawe ubwo yishoboye tekirwa tubyihanga ashaka kuvuga ko mu by'ukuri we yishoboye tekereza nawe yese mu by'ukuri
waba udakeneye imana ukabaho gute Yesu yabuti waba wishoboye ukumva ko mu byukuri bimeze bite ariko mu byukuri cyo ndicyo twese buri munsi dukeneye imana ariko Adamu akimara kurya ari ya rubuto akora kurya kira kira giti yaragaragaje ko mu byukuri atagikeneye kugengwa n'imana aba keneye kwigenga none bitekerezo nawe bimeze bite hepfo aravuga ngo ngo ndetse koko ubwo inzoka yoshaga Adamu na Eva kurya kumbuto z'icyo giti ngo nta gushidikanya kubaho kwabo kwari kurangiye kubera kumvira Satani kubera kumvira inzoka imibereho yabo nabwo ubuzima bwabo bwari burangiriye aho ngaho byo birangiye mu by'ukuri kuko Imana yavuze ati no gupfa muzagenza mute muzapfa Imana kuko itahutiraho rero irabareka ariko ubuzima bwabo bwari burangiriye aho ngaho ngo nuko bumvisha Imana aho hafi bagerageza kwihisha mu biti byo mu busitani itangiriro gatatu umurongo wa munana ngo mbega uburyo bitangaje kubona Imana ibaze Adamu iti urihe ni ikibazo dari bitangaje cyane aho Imana irebera ahantu hose icyarimwe Imana ikareba abantu bo ku isi bose icyarimwe ikareba uko umuntu ameze ikareba mu mishokoro y'umuntu ikareba inyama z'amaraso z'umuntu ikayibizi n'imisatsi umuntu afite ariko iramubaza mbese Adamu urihe ni ikibazo nawe wakibaza bakwereka kubera iki Imana yamubajije icyo kibazo kandi yari ibizi ahari hepfo aravuga ngo nta gushidikanya Imana yari izi aho Adamu ari ngahari witeka yaba yarabajije Adamu na Eva icyo kibazo kugira ngo abibute bamenye icyo ite bari gukora Imana kuba yarabajije kiriya kibazo kuba yabajije mbese muri Adamu na Adamu urihe mu by'ukuri yasagira ngo yongere abibutse ko ibyo bakoze atari byo yuko bari kwihisha Imana kubera iki bihisha Imana ni uko ingaruka z'icyaha cyabagezeho mu by'ukuri ngo n'inyamaswa zatangiye kubahunga aho bahunze Imana barabanaga n'inyamaswa buri munsi nabo bwa b'inyamaswa zatangiye kubahunga ziragenda ibiti bitangira guhunguka buri kintu cyose kiragenda ingaruka z'icyaha cyari kibagezeho rero by'ukuri ko Imana yababajije ko arya ngo bongere ibitekerezeho kubera ko ibyagenze bityo kubera ko inabanaga n'Imana Imana yatugendereraga buri munsi none nkaba nyihunze byagenze bite ariko mu by'ukuri Adamu yavuze ati numvisha imirindi yawe ngenza gute ndihisha aravuga ngo nta gushidikanya Imana yari izi aho Adamu ari ahari witeka ngo yabarabajije Adamu nawe bite kibazo kugira ngo abibute bamenye icyo bari gukora ngo kwihisha nk'inkurikizi y'icyo bari bakoze ni ukuvuga ngo yashakaga kubafasha kubona ingaruka zibabaje ibyo zibyo bari bakoze mu by'ukuri kuri kwihisha Imana kwagira ngo Imana ibafashe bongere bibuke bongere batekereze bitekerezeho gute byagenze bite kubera iki byabaye ni ikibazo hepfo aravuga ngo soma mu Baroma 5:11-19 turasoma amagambo makeya aho baturangiye iri somo ryo mu Baroma 11 ya Baroma 5:11-19 hari icyo batubwira ahangaha Abaroma 5:11 aravuga ngo 5:11 aravuga ngo ariko si ibyo byonyine ahubwo twishimira Imana kubwo umwami wacu Yesu Kristo ukiduhesha kuzura nayo mu bugingo n'ubu Yesu ngo yaturokoye iteka ryazanywe n'igicumuro cya Adamu kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe urupfu rukazanwa n'ibyaha ni ku rupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha amategeko ataratangwa icyaha cyahoze mu isi ariko ntawe kibarwaho amategeko adahari
icyakora uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihanye n'igicumuro cya Adamu wasuraga uwajyaga kuzaza ariko impano y'ubuntu bw'Imana ntigira ihuriro n'icyo kicumuro kuko ubwo igicumuro kimwe cyateje abantu benshi urupfu niko ubuntu bw'Imana n'impano y'ubuntu bw'umuntu umwe ari we Yesu Kristo byarushijeho gusaga kuri benshi iherezo ry'ubwo buntu ntirigira isano iherezo ry'ubwo buntu ntirigira isano n'icyaha cy'uwo muntu umwe kuko iherezo ry'icyo cyaha ryari ryo gucirwaho iteka naho iherezo ry'impano y'ubuntu ryatangwa kubw'ibicumuro byinshi ni ugutsindishirizwa kuko ubwo igicumuro cy'umwe cyateye ko urupfu rwimikwa n'umwe ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'impano yo gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo namwe n'umwe ariwe Yesu Kristo nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bose bacirwaho iteka ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyahesheje abantu bose gutsindishirizwa bagahabwa ubugingo kandi nk'uko kutumvira Imana k'umuntu umwe kwateye ko abenshi baba abanyabyaha niko no kuyumvira k'umwe kuzatera ko abenshi baba abakiranutsi amena amena mu by'ukuri dusoma amagambo maremare ariko ni ingenzi dusanze ko mu by'ukuri gucumura kwa Adamu kwateye ko buri muntu wese guhera kuri ku bantu bo kuri Adamu ukageza kuri Mose abantu bose bari babanyabyaha waba wakoze icyaha waba utagikoze waba watukanye waba wishe waba utagize gute waba uri intungane gute uri ku isi wese ni umunyabyaha kuko Imana iyo tubariye muri Adamu wacumuye twese twisanga turi abanyabyaha ariko mu by'ukuri dusanze yuko impano y'Imana Yesu Kristo uwizeye Kristo wese yisanga muri Kristo Imana imubaraho gukiranuka kuko twese twatsindishirijwe na bwa buntu ubwo buntu ni Kristo muri Yohana aravuga ngo uwizera uwo mwana abonye ubugingo ariwe Kristo umwizeye abonye ubugingo kuko utamwizeye amaze gucirwaho iteka rero mu by'ukuri gucumura kwa Adamu kwateye ko twese tuba abanyabyaha waba wacumuye waba utacumuye uri umunyabyaha icyo ukeneye ni imbabazi za Kristo ni ugukiranuka kwa Kristo gukiranuka kwa Kristo wakwakiriye gute hepfo aravuga ngo hari ushobora kuvuga ko inama y'agakiza ari uburyo Imana yabigenje ku birebana n'igisubizo cya Adamu na Eva bihishaga Imana babitewe n'isoni no kwishinja icyaha bari bakoze nuko Imana izanwa no kubatabara mu buryo bwacu natwe twakoze ibimeze nk'ibyo nuko Kristo aza kudutabara bityo natwe yashoboraga kutubaza icyo kibazo ngo uri hehe ni ikibazo uko Adamu yabashyizwe kera kibazo nawe uyu munsi ushobora kubazwa mbese mu by'ukuri uri he Kristo ashobora kubaza mbese uri hehe ni ikibazo bitekerezeho uri hamwe n'Imana cyangwa ntabwo uri hamwe nayo bitekerezeho byibazeho mu by'ukuri uruhande urimo uri hafi y'Imana cyangwa uri kure yayo ngo none ngo ni ukuvuga ngo uri he mu cyaha no mu gishinja cyawe mu mibanire yawe na Yesu n'icyo wakoze kugira ngo agutabare ukivemo amena amena mu by'ukuri kukubaza mbese uri hehe nta kindi Kristo akeneye nubwira ngo wumve ko mu by'ukuri uri muri bya byaha byawe uvuga uti mu by'ukuri ndi hano ndi mu cyaha ariko mu kuba mu cyaha kwanjye Imana ikeneye kugutabara ikeneye gukiza ikeneye kugeza ku bugingo buhoraho ubwo bugingo buhoraho mu by'ukuri ubwakira gute ikibazo gusoza ingingo kiravuga ngo ikindi uburezi bwa Gikristo bwaba bukora cyose uburezi bwa Gikristo cyo bwabukera bukora kose cyangwa bwabukeneye kose imbaraga zabukeneye kose
nukubera iki byaba ngombwa ndetse hakabaho gushimangira ko uko tumeze ari ukwihisha Imana noneho bukatwereka Yesu nk'igisubizo ubwo burezi bwa Kristo ubwo burezi nyakuri nta kindi budukeneyeho nugira ngo buri muntu wese yumve ko akeneye Kristo buri muntu wese yumve ko akeneye Imana buri muntu wese yumve ko mu by'ukuri nta rundi ruhande arimo uruhande arimo ari rumwe ari gukenera Kristo byibazeho ubitekerezeho iyi ngingo yatubwiraga aho kugira ngo wihishe dusanze ko mu by'ukuri aho kugira ngo Adamu yihishe Imana yakomeje kwisanga ariko mu kwihisha Imana kose Imana yagiye kumushaka iragenda hahandi muri Edeni ijya kumwishakira ariho naho Kristo yavuye mu ijuru ajya kudushaka twebwe yataye icyubahiro cyo mu ijuru arazaza mu isi gushaka umuntu wari wacumuye umuntu wari wahuye n'ibibazo umuntu wari ugiye kuba impeza amajyo umuntu wagombye gupfa by'iteka ryose aho Kristo araza mu isi araza aramucungura amaraso Kristo yatanze ubigenza gute nangwa yakiriye ute twongeye kubasuhuza rero muri uyu mwanya mwiza tugezemo wa mwigisho y'ingingo yo kwa kabiri itubwira ngo ahunga ahanga dusanzemo yuko Yakobo yahunze amaze kuriganya umugisha mukuru we ahanga Yakobo yifuje kumva ko by'ukuri agomba kwakira umugisha ariko bigizwe mu ruhare na nyina nubwo wenda Yakobo atarabiza ariko mu by'ukuri ahanga yariganije mu kuriganya ko yumva ko amaze kuriganya mukuru we ahitamo guhunga yahungiye kwa nyirarume aragenda iharane mu by'ukuri mu guhunga kwe ntabwo yigize agira amahoro ayageze mu nzira mu by'ukuri yumva ko abuze ibyingira abuze hepfo na ruguru ariko anyarume nta kizera hafitiye ari wabaho ni kure kubi none tekereza nawe Yakobo icyo yari afite ngo none ngo ni kiye gitekereze kivugirwa iki gitekerezo kivugirwa mu kiye cyerekezo kandi ngo kitwigisha iki ku birebana n'ubuntu Imana igirira abantu ku ruhande rumwe bahunga ibyaha byabo mu by'ukuri nubwo dukora ibyaha nubwo dukora byinshi nubwo tugenda tugaba twahunga mu maso h'Imana ariko Imana mu by'ukuri Imana ntabwo yifuza ko tuyihunga ikikene ngira ngo umunyabyaha yumve ko agikeneye Kristo agikeneye gutsindishirizwa yumve ko akeneye bwa buntu ariwe Kristo intero iravuga ngo hepfo aravuga ngo mubyo yakoreraga abandi basigaye bo mu muryango we Yakobo abifashijwemo na nyina yaguye mu buriganya bushishana noneho rero icyo gihe yarabyishyuraga aho mu by'ukuri hari guhunga yahangayitse mu by'ukuri ahora n'ibibazo ari mu nzira urumva ko yahuye n'ibintu bikomeye cyane aragenda arara ijoro ryose ararasenga agira gute ahantu ngo yagiye hafi ngo ibirometero 80 agenda ibirometero 80 ajya kugira ngo agere kwa nyirarume ibaze urugendo rw'ibirometero 80 urwo rugendo urumva ko ni rurerure cyane urwo rugendo mu by'ukuri rurakomeye byibaze nawe bitekerezeho urumva ko yari kwishyura ibyo kintu yari yakoze cyo kuriganya umugisha mukuru we kuriganya mukuru we urumva rero mu by'ukuri yari kwishyura ibyo bintu yari yakoze umuvandimwe we ngo yahumekaga ubugome ateganya kumukorera ngo nuko abahindutse impunzi atangira urugendo yerekeza kwa nyirarume iharani ngo nta kintu cyari kiri mu mwanya wacyo kandi yari afite ubwoba mu by'ukuri aho yakuye amaze kuriganya umugisha mukuru we yafashe inzira y'ubuhunzi afashe inzira agendera ahunga aragendamo kugerayo ahura n'ibibazo bikomeye cyane haba mu nzira haba henga huye n'inyamaswa ahura n'ibiki byose ariko mu by'ukuri mu guhunga kwe yongeye gutekereza ko Imana aho yavuze ati mu by'ukuri Mana nundinda muri uru rugendo nkagera kwa data amahoro sinzi ndabara gukora ibi nibi
azahigura arahiga ahiga imihigo ikomeye cyane. Tekereza nawe imihigo urimo uhiga. Imana ni gutabara kugiza ibintu nibi nibi. Kugiza ibazo urimo. Ibazo wahozemo. None ko Imana yagukijije bimeze bite muri wowe? Ngo umuntu umwe Yakobo ngo yagendaga buhoro buhoro habaye ubwire. Nuko umwijima urabudika yari ageze aho atamenya iyo ava niyo ajya. Ikirere cyonyine nicyo cyari gisenge cyari kimutwikiriye. Yashatse ibuye ngo aryisegure arasinzira, ariko ngo budatinze abura ibitotsi. Nuko arota inzozi zizwi cyane. Urwego yabonye rwari rushinze ku isi ariko rugera mu ijuru. Abamarayika baruzamukagaho bakanarumanukaho. Aho yaje kurota ari mu nzozi, abona abamarayika bari kuzamuka ku rwego barumanuka bakanazamuka. Atangira kwibaza ibyo ari byo. Ngo hanyuma yumva ijwi rivuga riti, ngo ndi Uwiteka Imana ya Aburahamu. Iryo jwi ngo rikomeza gusubiramo amasezerano Yakobo yari yaramenyeye mu byo yigiye mu muryango. Abana bawe bazaba abakomeye. Atangiye ubwabwo amasezerano. Ibaza umuntu w'umuriganya, baza umuntu wari wahuye n'ibibazo, wari wahuye n'ingorane zimeze kuriya, ariko kuko Imana itajya gutakaza umuntu. Uko yagiye gushaka Adamu, imushaka bwa mbere, igihe ushaka na Yakobo noneho. Yongera kumwibutsa ko mu by'ukuri azahinduka ukomeye, azahinduka igikomangoma, abana be bazaba abantu bakomeye mu isi. Aho yaje guhindurirwa n'izina, Imana yambwiye ati ntukitwa Yakobo ukundi, ugahita urangira umuriganya, ahubwo uhinduriwe ya Isirayeli. Urumva ko Yakobo yatangiye kugira ibyiringiro, yatangiye kugira umunezero, atangiye kumva ko yishimye mu by'ukuri, atangiye guhindurirwa amateka. Wa wundi witwa uriganya, Imana itangiye kumwita ubwoko bukomeye, umuryango uzaba ukomeye. Bitekerezeho nawe uko Imana yababariye Yakobo, Imana ikababarira Adamu, ikababarira n'abandi benshi bagiye bayicumuraho. Tekereza nawe ubwawe uyu munsi, mu by'ukuri Imana ikubabarira izakubabarira bigende bite, nanga bingana bite uramutse wihannye. Hepfo aravuga ngo nuko arota inzozi cyane, urwego rurerure, aho abamarayika baruzamukagaho bakanarumanuka, bakazamuka kugira bakamanuka. None aravuga ngo hanyuma yumva ijwi rivuga riti ndi Uwiteka Imana yawe. Iryo jwi ngo rikomeza gusubiramo ayo magambo cyangwa amasezerano yari yarasezeraniwe, ngo abana bawe bazaba bakomeye, bazabera umugisha imiryango yose yo ku isi yose. Dore ndi kumwe nawe. Ijwi rirakomeza riti kandi ngo nzakurinda aho uzajya hose, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nakubwiye. Tekereza mu by'ukuri Imana ntabwo izamusiga, Imana ntabwo izamutererana. Nubwo ari mu bibazo bikomeye cyane, Imana ntabwo izamureka. Ibaze nawe, mu by'ukuri Imana yabanye na Yakobo, ikabana na Mose, ikabana na Aburahamu, ikabana nande na n'uyu munsi uko yarinze bari aba kera, na n'uyu munsi nande uko ikimeze. Tekereza nawe iki cyigisho, kuba Imana yaragiye gushaka Adamu yahunze, Imana ikajya gushaka Yakobo yahunze, inyongera kumubwira amasezerano yayo yamuvuzeho. Nubwo abaye muriganya, Imana imuhindurira n'izina. Nawe uyu munsi mu by'ukuri Imana yaguhinduriye amateka. Erena wayitu aravuga ngo Pawulo ngo nyuma yaho cyane ngo yabonaga urwego Yakobo ngo yaroste, urwo rwego ngo rwashushanyaga Kristo wahuje ijuru n'isi, kandi ahuza umuntu ugira iherezo n'Imana ihoraho iteka ryose. Ubwo Pawulo yibukaga ubuntu nanga ukuntu abakurambere n'abahanuzi bagiye bishingikiriza kuwamukomezaga kandi akamuhumuriza, ndetse akaba yari agiye gutanga ubugingo bwe kubera we. Tekereza mu by'ukuri wa muntu wabayeho kera, wa muntu
wabaye kuri kirage cya Yakobo waba muntu wabayeho mu gihe cya Aburahamu na n'uyu munsi arakomeza aravuga ati mbyukuri uko yabanye n'abari abantu na n'uyu munsi arabana natwe Pawulo amenya kubisobanukirwa neza uko yabanye n'abakera na n'uyu munsi aracyabana natwe nawe ngo bitekerezeho Yakobo ngo arakanguka aravuga ati n'ukuri n'ukuri uwiteka araha hantu nanjye nari ntabizi akanguka avuye mu nzozi nagavuye mu iyereko ararimo aravuga ati mbyukuri hano hantu n'amasezerano mbwiwe hano hantu hari imana ariko nubwo ntari mbizi ariko mu byukuri hano hantu ndi kumwe n'imana mwitangira 28:16 ibyabereye aha biratangaje ngo ntazibagirwa aho hantu kandi ngo yahise izina nuko ahiga umuhigo wo kumvira imana mu kubaho kwe kose akimara kumva ko mu byukuri imana imutsindishirije akimara kumva ko mu byukuri imana imubabariye akimara kumva ko imana ibanye nawe izamurinda mu rugendo rwose nawe aravuga ati mu byukuri nundinda mu ngendo ngenda ukabana nanjye muri byose sinzabura kugutura kimwe mu icumi sinzabura kugarira ibyo nzunguka byose umva ko nahije umuhigo kandi ngo yahise izina aho hantu ngo yahise izina rikomeye cyane kuko imana hamurindiye imurinda inyamaswa imurinda ibindi bintu ibikoko bikomeye cyane biravuga ati mu by'ukuri nubwo ntari mbizi ariko hano hantu hari imana ngo none ngo twebwe ngo dushobora kwigira iki muri gitekerezo cya Yakobo ku burebano n'uburyo imana binyuze muri Kristo ishaka kutugeraho ititaye ku byaha byacu tekereza igitekerezo cya Yakobo ukibazeho nawe ubyaha kuba yari yakoze ibyaha yari yakoze ibaze kuriganya umugisha mukuru we kubesha akavuga ati ninge data ngo ninge Isawu ninge gutya na gutya ariko imana iruzi kuko ari mufite amasezerano ari mufite umugambi iraka bya bintu ntiyongera kubitekereza none nawe ngo tekereza uburyo imana igifite icyo gufiteho umugambi kwa kundi muri Adamu wa kera natwe ubwacu uyu munsi idufiteho umugambi ntabwo yadutereranye waba uri mu bibazo bikomeye waba uri mu bibazo bimeze bite ngo naho ibyaha byanyu byatukura tukutuku ngo ndabihindura bise na shyereje nuko byahinduka nk'umuhemba umva mu by'ukuri nta kimana itakoze nta kimana itadukorera icy'ingenzi ngo nuko umuntu yemera ibyaha bye akemera ubunyabyaha bwe akemera intege nke ze akirinda kwishyira hejuru akemera kwakira wa wundi Kristo wavuze ngo uwizere ubonye umwana abonye data ubonye umwana abonye data aho yarari gusubiza Thomas ngo data inzira twabwirwa n'iki Yesu namubwiye ati mu by'ukuri aho twabaniye ntabwo uramenya rero mu by'ukuri natwe uyu munsi dukeneye kumenya Kristo ikindi kandi kiravuga ngo nanone kandi ngo ni ukubera iki uburezi bwa Gikristo bugomba gukomereza iri hame ku isonga ry'ibyo wige ibyo ngo nanone kandi ngo ni ukubera iki uburezi bwa Gikristo bugomba gukomereza iri hame ku isonga ry'ibyo twiga cyangwa ibyo bwigisha uburezi bwa Gikristo bugomba kuba ku isonga bugomba kubamo mwakine gihe cyacu natwe ubwacu dukeneye kwigira kuri Kristo uburezi bwa Kristo burakeneye muri twebwe mu mpagarike yanjye mu mpagarike yawe muri wowe ukeneye uburezi bwa Kristo reka mu by'ukuri Imana tuyobore idukomeze ide kongera kumenya ubuntu bwa Kristo mu izina rya Yesu ingingo kwa gatatu iratubwira ngo Rabbi cyangwa Yesu uko twabibonye Rabbi risobanurwa Yesu nangwa umwigisha baravuga ngo mu ntangiriro zose z'ibice byo mu isezerano rishya uhereye muri Matayo Mariko Luka na Yohana n'ibindi ngo nta n'umwe uzwi nk'iyi ngiyi mbese mbere na mbere hariho jambo uwo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana nkuko tubibona muri Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere
ngo kandi ngo Yohana igice cya mbere ngo rudatinze ngo hakujyana hakujyana ku isomo rudashobora kwibagirana jambo yabaye umuntu abana natwe tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wase yuzuye ubuntu n'ukuri. Ahangaha baduhaye n'ubundi somo ryo mu gice cya mbere cya Yohana umurongo wa 14 aho basobanuriwe jambo uwariwe yabaye Imana abana natwe abana gute ibikintu bikintu bitabisobanura ariko ngo n'ubwo yabaye Imana ntabwo yaheje iyo ngiyo ahubwo yambaye ya kamere ya kimuntu aho bavuze mu rwambere rwa Yohana ngo ntabwo yatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo guhungundirwa ahubwo ngo yisiga ubusa araza yambara ya kamere y'ibunyacyaha ya kamere y'ikibazo gikomeye cyane arayambara kugira ngo yongere abone uko acungura umuntu ngo aya masomo atubwira icyo kubirebana n'uwo Yesu yariwe n'icyo yakoraga hano ku isi. Ibyo bikwiriye kutubwira iki ku birebana na Yesu nk'urugero rw'umwigisha twebwe ubwacu bitubwira iki bitwigisha iki bigusobanurira iki kuba Kristo yaraje hano mu isi nk'umwigisha akaza hano mu isi nk'umwigisha kugira ngo yigishe inyokomuntu. Hepfo baravuga ngo ya Mana yavuganye na Adamu na Eva mu murima wa Edeni ikavugana na Yakobo igicuko kinishe ya Mana yavuganye na Adamu na Eva mu murima wa Edeni ikavugana na Yakobo igicuko kinishe noneho yigaragaje nk'umuntu ibaze ya Mana yagiye gushaka Adamu ya Mana yagiye gushaka Yakobo ya Mana yagiye gushaka n'abandi bakurambere benshi na n'uyu munsi iri kuza kudushaka ibaze noneho yisize ubusa ya Mana noneho iza mu isi ijya kubana nawe noneho kugira ngo ihinduke ya kamere ya muntu ibaze iyo Mana uyitekerezaho iki hepfo uravuga ngo Imana niko isezerano rishya ribivuga yigiriye umuntu muri Yesu. Imana yigiriye umuntu muri Kristo nanga muri Yesu dushobora kwiga iby'ubushake bw'Imana n'uburyo ikora binyuze muri Yesu kubera ko Yesu yari Imana tubona uburyo ikora n'ubushake bwayo nanga uko ibayeho uko yakoze kera na n'uyu munsi nibwo igikora uko yashatse kugira ngo abantu batazavuga mu by'ukuri ngo byagenze gutya na gutya yaje ari Imana ahubwo yaje ari umuntu umeze gutya na gutya araza arababara avuga nk'uko impinja zose zivuka avuka nk'uko n'ubundi ababyeyi bagira ibibazo navuka muri ubwo buryo naho bitekerezeho ko Imana byabaye kuriya byagenze bite byakugenda ku YouTube hepfo aravuga ngo icyo gice gikomeza kivuga uburyo Yohana umubatiza yari umubwiriza wemezaga cyane ku buryo n'abayobozi b'idini b'i Yerusalemu bibwiraga ko agomba kuba ari umuntu udasanzwe ariko ngo yategurizaga inzira y'umurusha gukomera umuntu utangaje bidasanzwe yari agiye kuza kandi we Yohana umubatiza ati Yohana umubatiza ngo ntiyari akwiriye no gupfundura udushimi tw'inkweto ze Yohana igice cya mbere 27 ngo umunsi wakurikiyeho yabonye Yesu maze avuga ko ari we umwana w'Imana aho yavuze ati ngo uyu mwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha byari hehe byari mu isi ngo mugenze mute mumwumvire nuvuga ngo nawe ubwe yaramuhamije aravuga ati uwo munsi ndetse n'undi munsi yakurikiyeho ngo yise Yesu ntama w'Imana nanone abayoboke ba Yohana babiri ubwabo ngo biyemeje gukurikira Yesu maze Yesu ababaza icyo bashaka bamwita rabi amwita rabi cyangwa umwigisha cyangwa ntama w'Imana nanone ngo noneho ngo Yesu ngo ni rabi
umwigisha ariko ngo nta mwigisha w'umuntu wigeze umera nkawe kubera ko nanone ari Imana. Mu yandi magambo, Imana yaje mu bantu ifite ishusho y'umuntu. Yesu nubwo yari Imana ariko mu by'ukuri yaraje ajya muri umuntu ariwe Mariya, aragenda abaho mu buzima, ubuzima bukomeye twabonye, ubuzima butoroshye. Tuzi ko mu by'ukuri ngo yahuye n'ibibazo bikomeye cyane kurusha ibyo duhura nabyo twebwe. Aragenda arabambwa, arakubitwa, aragenda ngo yitwe n'inzara, amara iminsi 40 atagenza gute, atarya nta n'ikintu anywa. Ibaze nawe mu by'ukuri kumara umunsi umwe utarya ibi kibazo, kumara iminsi 2 ntibyakunda, ariko yamaze iminsi 40 bakiye akoze ikintu kirenze twe dukora. None bitekerezeho ko byabayeho, ko yabikoze, wowe ubikora gute? Noneho ngo Yesu ni rabi umwigisha, ariko nta mwigisha w'umuntu wigeze umera nkawe kubera ko nanone ngo yari Imana. Mu yandi magambo, Imana yaje mu bantu ifite ishusho y'umuntu, ngo kandi ngo muri iyo shusho yakoraga nka rabi umwigisha nk'umwigisha ngo nta gushidikanya. Erena wayite nawe aravuga ati Yesu cyangwa umwigisha ukomeye cyane yigeze cyangwa umwigisha ukomeye cyane isi yigeze ibona, ngo nubundi uwo mwigisha ngo yari Imana. Tekereza nawe ngo ubone uze wigiswe n'Imana, uwo mwigisha yaje ari Imana, araza mu by'ukuri anyira muri Mariya, aravuka ngabona twigisha atugeraho. Abanaga n'abandi bantu bose aragenda arababazwa, arasonda akajyasinzira akarara amajoro. Bitekerezo none ngo twebwe ngo tuzirikanye uwo Yesu yari we, n'ukubera iki ari ibyo ari by'agaciro kumwigiraho uburyo bwiza, ngo tuzirikanye uwo Yesu yari we, ngo n'ukubera iki ari iby'agaciro kumwigiraho uburyo bwiza cyane bwo kwigisha ukuri k'iby'umwuka. Ngo none ngo dushobora kwigira iki kuri Yesu ku birebana n'uburyo ibyo tuvuga atari ibyo by'ingenzi gusa, ahubwo no ku byo dukora ari ingenzi. Tekereza uburyo ushobora kwigira kuri Yesu ku birebana n'uburyo ibyo tuvuga atari ibyo by'ingenzi gusa, ahubwo ko n'ibyo dukora ari ingenzi. Byabyo tuvuga, byabyo dukora, mu by'ukuri byose ni ingenzi. Byose ni ingenzi kuko byose mu by'ukuri icyo umuntu akora giteguruje icyo umuntu azaba cyo. Icyo ukora gituma abantu bashaka kwihaniswa nacyo, icyo ukora gishaka gutuma abantu basubira inyuma, ibyo uvuga bishaka gutuma abantu bihana cyangwa ntibihana cyangwa bikabasubiza inyuma. Tekereza mu by'ukuri nawe ubwawe uko Yesu Kristo yaje ari Imana, Yesu yabaye rabi, Yesu yabaye umwigisha mukuru. Tekereza nawe ubwawe uwo mwigisha mukuru umwigiraho iki ko yaje afite kamere y'umuntu, akaza akababara akababazwa, ariko mu by'ukuri ngo nubwo yababaye gutyo, nubwo yavutse ari umuntu, yabyiritswe ashima n'Imana n'abantu. Tekereza nawe ni iki wamwigiraho ko Yesu yabyiritse ashimwa n'Imana n'abantu, wowe ubwawe umeze gute? Aho ubaye, aho utuye, aho uba muri sosiyete, aho ukorera, Yesu bamukubonamo gute? Ugaragaza Kirisito gute? Ko Yesu yakumvaga na rubanda nyamwinshi, yabanaga n'abantu bose neza, buri muntu wese akifuza kubana nawe, none wowe bimeze bite? Bitekerezeho, ubyibazeho. Umwigisha mukuru umwigiraho iki? Ingingo yo kwa kane iravuga ngo umugore arasubiza. Umugore ahangaha usubiza ni wa mugore dusanga muri Mateyo 15. Uyu mugore wasubizaga katwumve iki yashibije ni n'uwo ari we
Matayo 15 murongo wa 21 aravuga ngo Yesu arahava ajya mu gihugu cy'Itiro Titiro ni Sidoni umunyakanani kazi aturuka muri icyo gihugu arataka cyane ati Mwami mwene Dawidi mbabarira umukobwa wanjye atewe na dayimoni cyane ntiyagira icyo amusubiza nuko abigishwa be baramwegera baramubwira mwinginga bati musezereye kuko adutakira inyuma arabasubiza ati sinatumiwe arabasubiza ati sinatumiwe abandi keretse intama zazimiye zo mu muryango wa Isirayeli nawe araza aramupfukamira aramubwira ati mwami ntabara aramusubiza ati si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa nawe ati niko ko mwami ariko imbwa nazo zirya ubuvungukira bugwa buvuye ku meza y'abanyirazo maze Yesu aramusubiza ati mugore kwizera kwawe ni kwinshi bukubere uko ushaka umukobwa we ahera ko arakira umukobwa we ahera ko agenza ate arakira kubera iki kwizera kwa nyina Yesu kwizera yamubonyemo kwizera gukomeye cyane aho yamubwiye ati mu by'ukristo byiza kujugunyira ibyo kurya by'abana ubijugunyira imbwa tekereza nawe icyo cyari igisubizo gikakaye ndatekereza ko uyu munsi umuntu aramutse akubwiye ijambo nk'iryo wamubwira uti genda wibane nange nzibane ati genda ntacyo bitwaye watangira kuvuga amagambo menshi ariko uyu mugore bitewe no kwizera arafite kwizera gukomeye kumva ko mu by'ukuri avuga ati Yesu mwene Dawidi nako mwami mwene Dawidi mwana ibikindi biki byinshi atangira kumutaka aho abandi yapfaga kugenda bamusunika batazi kibajyana ariko uyu mugore araza aravuga ati mu by'ukuri nubwo ibyo kurya byaba iby'abana ariko nimbwa nazo zirya ibyasigaye ku meza y'abana Yesu amwise ngo si byiza kujugunyira ibyo kurya by'abana ngo bijugunyire imbwa ibaze nawe ariko Yesu uyu muntu arakomeza arihangana aravuga ati mwami nubwo ibyo kurya bitahabwa imbwa ariko n'ubuvungukirana nka byari byasigaye gukomeza bihabwa imbwa Yesu bitewe no kwizera amubonyemo aramubwira ati genda bikubere nk'uko ubishaka epfo baravuga ngo Yesu ngo yari hafi y'Itiro ni Sidoni yari yambukiranije ahari hari abanyamahanga benshi kandi ivangura rishingiye ku moko ryari higanje abaturage bo muri uwo mujyi bavugaga ikigiriki basuzuguranaga n'abahinzi borozi bo mu cyaro cy'abayuda ngo ntihari hashize igihe kinini Herode wari guverineri w'intara y'Igaliraya intara y'iwabo wa Yesu yishe Yohana umubatiza ariko ngo Yohana ngari umuntu Yesu yari yaravuze ibyicyerekezo cye ku buryo burambuye kwicwa kwa Yohana kwasaga n'ubuteje akaga kwicwa kwa Yohana kwasaga n'uguteje akaga Yesu yari Yesu yarahanganye n'imbonankubone n'akaga k'umurimo we Yesu yarahanganye imbonankubone n'akaga k'umurimo we ibaze nawe aho Yohana yaje avuga mu by'ukuri arangurura cyane Herode yumva yuko mu by'ukuri agiye kumukiza umugore amwigisha amubwira ko mu by'ukuri uwo mugore atunze atari uwo yamunyaze abandi uwo muntu amubangamira cyane yifuza kumukiza ngo amukuraho ariko mu by'ukuri kubera ko Yohana yari afite icyerekezo nawe afite umugambi yari afite n'uwo yategurizaga yari afite umugambi w'umuhamagaro we Imana mu by'ukuri yemera ko Yesu Kristo
uwo nguwo yatumye nango hano yatumye wamutegurizaga yemera yuko apfa. Tekereza nawe ko Yohana yapfuye, Yesu none hagiye kubaho, agiye kubaho buri buzima ubugoranye Yohana yabanje gucamo. Tekereza nawe Yohana agiye kubaho kuri akuntu, Yesu nagiye gukurikiraho. None ngo yumvise izo ntambara, Yesu ngo yinjiye mu nzu hepfo, ngo yumvise izo ntambara, Yesu ngo yinjiye mu nzu yiringiye ko nta muntu umenya ko ari aho ngaho. Ngo niko Mariko abivuga mu gitekerezo cye. Ariko uwo mugore yaramubonye bitewe n'uko umugore afite kwizera gukomeye, bitewe n'uko kwizera yafite hari kureba kure, ntiyongera gutekereza kuri biriya bintu bindi ati wenda cyakungirira nabi bimeze gutya na gutya. We aragenda yibera hari ahantu, aragenda atangira Yesu aranamutakambira ati mwami mfasha nkirize umwana. Aho twabibonye ruguru, Yesu yibereye mu nzu yanamuretse bitewe n'uko abanyakanani ngo ntaburahuri n'abayuda. Amubwira ati mu by'ukuri ibyo kurya by'abana si ngombwa kugira ngo tubijugunyire imbwa. Ariko bitewe n'uko afite icyo ashaka, yashakaga ngo umwana we akire, umwana we abeho mu buzima bumeze neza, ahamya ati kubera ko kwizera kwawe ufite gukomeye, genda bikubere uko. Rero mu by'ukuri uyu mugore yashubije igisubizo gikomeye cyane, yashubije neza, yasubije kwizera. Igisubizo wowe utanga kimeze gite? Ubutekerezo wakira iyo Yesu aguhamagaye, iyo ugiye gushaka Yesu umushakana umutima umeze gute? Hepfo aravuga ngo mu muco w'icyo gihe naho hantu ngo nta burenganzira bwo kwivugira umugore yari afite. Mu gihe cya kera ntabwo umugore yari afite ijambo, ntabwo umugore yapfaga kuvuga uko ashaka. Ariko uyu mugore yabaye nk'umuntu wivuyeho, uyu mugore yabaye ikihebe, araza hagati y'abandi. Abandi batangiye kumubwira ati mwami mwirukana agende, arateze rwaserera ahangaha, arateze ibibazo. Ariko mu by'ukuri kubera ko Imana yarebaga mu mutima w'uwo muntu kwizera afite, no kuba ataratekereje ko abagore nta jambo bafite, arambwira ati genda kwizera kwawe kuragukije nawe gera bikubere uko ubivuze. Ngaho niko mari ngo ikindi uwo mugore yari uwo umuco no mu bwoko abayuda batashoboraga gutaho igihe cyabo, ibyo bikaba byarabishagaho kumuvutsa amahirwe. Bitewe n'uko abayuda nangwa abisirayeli ntabarahuriye n'abaranyakanani, nangwa n'abarabagiriki, n'abaranyamahanga, ibyo byose bari bifite aho bihurira ko atagira icyo avugana nawe. Ariko kubera ko yari afite kwizera, kandi Yesu yavuze ati mu by'ukuri njye naje gushaka umuntu uwari wazimiye wese, ngo niyaza kuba umuntu umwe, Yesu yari kwiyemeza akaza mu isi kumushaka. Tekereza nawe, none uwo muntu afite kwizera ntabwo Imana yagombye kumureka. Ngo ariko umukobwa w'uwo mugore yari arwaye, kandi ngo bikomeye yari akeneye ubufasha, nuko akomeza kwinginga ngo abuhabwe. Ngo Yesu ngo yaramusezereye aramusubiza ati si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. Amagambo yamubwiye yashoboraga kumukomeretsa, kandi koko mu by'ukuri yari amukomerekeje koko. Ariko kuko yari afite icyo akeneye yarihanganye, yashoboraga kumukomeretsa ku mutima. Ngo nuko habaho ikintu gitangaje, umugore yarashubije ati ntabwo umugore yarashubije ntabwo yacecetse. Ngo yari amenyereye yaramenyereye imbwa ibitandukanye n'iby'abayuda batagombaga kuzitunga mu ngo zabo ngo nk'amatungo magufi bakundaga. Ngo nuko aravuga ati ni koko mwami, ariko noneho ngo n'imbwa nazo ngo zirya ubuvungukira bugwa buvuye ku meza ya ba nyirazo. Amagambo ye yagize itandukaniro, yabaye nk'abemeje. Nuko Yesu amukiriza umwana. Mu by'ukuri nta kindi dukeneye natwe, dukeneye gutakamba, dukeneye kumva ko dukeneye imbaraga za Kirisito,
dukeneye kuba ko dukeneye imbaraga z'umwami wacu, dukeneye kumva ko turi abanyantege nke, dukeneye kuba ko dukeneye kwegera Kristo. Uko kwegera Kristo nuko nko dukeneye. Uko uwo mugore yakomeje kwihangana ntiyacika intege, nawe nicyo ukeneye. Ukeneye gusaba ushika utitiriza utitiriza Imana gute, kubyuke mu masengesho, kujya mu materaniro hirya no hino utitiriza Imana kugira ngo igukize gute. Ikibazo gisozingo kiravuga ngo bikubere uko ushaka. None ngo ni mu buhe buryo dusobanukiwe n'ayo magambo bikubere uko nguko ushaka, none wowe bisobanukiye gute? Ngo none se ngo twitwara dute igihe ibintu bitagenze uko tubyifuza? Uko tubyifuza bitugendekera gute? Tubyitwaramo gute? Tekereza nawe, iyo ibintu bibaye uko nguko utabitekerezaga bigenda bite? Ucika intege cyangwa urakomeza ukajya mbere ugatitiriza? Reka mu by'ukuri Imana idufashe yongere kuduha amahirwe, yongere kuduha amahirwe ya kabiri, yongere kudutekerezaho, natwe duhe amahirwe ahaye uyu mugore, iduhe kwihangana mu izina rya Yesu. Tugeze ku ngingo kwa gatanu itubwira ngo umwigisha ubyumva. Umwigisha ubyumva, iri ni ijambo ahari wenda ritapfa kutaryumvikana, ariko riragenda ryumvikana mu ngingo hepfo. Iravuga ngo Yesu n'abayoboke be bari basubiye i Yerusalemu nk'uko Herode yari yarahangayikishijwe na Yohana Mubatiza, niko abatware harimo na Herode bari bahangayikishijwe na Yesu. Abayoboke be bari barimo abakene n'abandi banyantege nke benshi ngo bari bategereje impinduka cyane. Icyo Yesu yashakaga kurusha ibindi byose kwari kuzanira isi ibyiringiro, ngo yari azi neza kugeza icyo gihe ko abafite ububasha n'ubushobozi bari bagiye gukora uko bashoboye kose kugira ngo bahindure ubusa uwo murimo, ngo ntibifuzaga ko abigeraho. Mu by'ukuri tewe nuko bamurwanyaga, bitewe nuko bari babizi aho bumvi aho Herode yumvise ngo umwami yavutse, bagiye kubaza nanga bari abanyabwenge, bagiye kubaza kwa Herode ati babashumba nanga abanyabwenge yaraturutse hirya bakaza kubaza ese umwami wavukiye anga twabonye ari hehe. Herode biramutangaza nawe bimutera ikibazo, aho yababwiye ati mugende mujye kumureba mushakashaka ahantu hose mu mujyi mu mudugudu hose mushakashaka umuntu uwo mwami wavutse, nanjye nimumubona muze mumubwire njye kumuramya. Yesu mu by'ukuri ayo magambo yari ayo kumva ko akeneye uwo mwami kumuramya cyangwa yari uburyarya. Mu by'ukuri umurimo wa Kristo wagize inkomyi cyane, yagize inkomyi aho byabaye ngombwa ko Herode atanga itegeko ryo kumva ko abantu bose bahere guhera ku munsi umuntu umwana avutse munsi ugeza ku myaka ibiri umwana atagomba kwicwa, ariko ngo yabikore kugira ngo na Yesu apfemo. Rero nanga yavuze ko mu by'ukuri umurimo wa Kristo wagize inkomyi cyane, wagize ibibazo bikomeye cyane, aho Yohana yamubangirije yahizwe cyane bikomeye ajyanwa mu nzu y'imbehe. Urumva rero Yesu mu by'ukuri nawe waruje none hari umwami undi yari umwigishwa umwigisha arahigwa cyane. None utekereza mu by'ukuri uburi Kristo ugiye kubwiriza uhuye n'ibibazo nk'ibyo ngibyo, bitekerezeho kuwo muntu yahuye n'ibibazo wo bigeze bite. Hepfo aravuga ngo nk'abari bari hagati mu ruziga rw'abanyeshuri ba Yesu, abigisha abigishwa be cumi na babiri ngo basaga n'abifuza cyane kuba mu ruhande rwa Yesu, ariko nanone babaye nk'abaguye mu kantu ngo cyangwa nk'abahumye. Urugero muri Mariko 8:33. Abatanze urugero Mariko igice cya 8:33, Mariko igice cya 8, Mariko igice cya 8:33,
tatu rimwe haravuga ngo ahera ko abigisha uburyo umwana w'umuntu akwiriye kuzababazwa uburyo bwinshi akangwa n'abakuru n'abatambyi bakuru n'abanditsi akitwa hashira iminsi itatu akazuka tatu kabiri avuga iryo jambo aryeruye nuko Petero aramwihererana atangira kumuhana ariko Yesu ahindukira areba abigishwa be acyaha Petero aramubwira ati subira inyuma yanjye Satani kuko ibyo wibwira atari by'Imana ahubwo ari iby'abantu. Ayo ni amagambo Yesu yashibije nangwa yabwiye Petero. Umwigisha mukuru asaba abigishwa be kureba ibintu yakomereye kubona ni ukuvuga bari bakiri impumyi mu buryo bwinshi badashobora kubona ibyari ngombwa mu by'ukuri Mariko 8:37. Ibi byose ngo bijyanye nuko Yesu yahuye n'umuntu ufite amaso. Nuko Yesu yahuye n'umuntu ufite amaso abona. Ubwa mbere twasanze ko mu by'ukuri yahuye na Bartolomayo intumwa nangwa uri muntu utarabonaga. Aragendera ataka cyane. Ati mwami nkiza. Mwami ntabara. Mwami mfasha muri ibintu ndimo. None tujye guhura n'abantu batabona ariko batabonesha amaso y'umwuka. Bitekerezo nabo. Uyu munsi kubona ubona mu ruhe buryo. Ko Yesu yahuye na Satani gutya. Petero akamubwira ati mwami ibyo bintu ntibikakubeho. Ariko Yesu akamubwira ati mvi inyuma Satani. Kuko mu by'ukuri ntabwo yumvaga ko ari imbaraga y'Imana imuvugiyemo. Kuko mu by'ukuri murimo arazanye Kristo ko ari kugira ngo abwirize ubutumwa bwiza kugira ngo anabambwe acungure inyokomuntu. Bitekerezo nawe. Hepfo aravuga ngo soma igitekerezo cya Yesu no gukira kwa Bartolomayo wari ufite ubumuga bwo kutabona wasabirizaga. Bitekerezo uburyo Bartolomayo yari abayeho hahantu yari yicaye hahantu yagendaga agenda amufashe amaboko ariko akumva ko mu by'ukuri akeneye Kristo. Amubwiye ati mu by'ukuri mfasha mwami mfasha unkize. Bitekerezeho ko Bartolomayo yakize bitewe nuko atabonaga wowe ukabubona Kristo wamwakiriye gute. Bitekerezeho nawe. Hepfo aravuga ngo zirikana impuhwe zikomeye Yesu yagaragaje. Ibaze nawe tekereza uburyo mu by'ukuri Yesu yamugaragarije impuhwe. Tekereza uburyo mu by'ukuri Yesu yamugaragarije urukundo. Tekereza uburyo abandi bamuhutazaga abandi barafatwe nabi bafite ubumuga nk'ubwo ngubwo ariko Yesu ngo yamwakiranye umutima w'impuhwe. Tekereza wa mugore amaze imyaka 38 ari mu mugongo uburyo Yesu yamwakiriye aragira ngo amukora ku myenda byonyine arakira. Ingero ni nyinshi. Tekereza noneho abo bantu bose wo kuri muzima. Tekereza ubumuga ufite. Tekereza uburwayi ufite. Ubwo burwayi kuba ufite ukeneye gukira mu bihe buryo. None icyo ni ikibazo tugomba kwibaza ahangaha. Baravuga ngo utekereza ko Mariko yaba ashira itandukaniro hagati ya Bartolomayo n'abandi bigishwa. Tekereza Mariko yigisha nangwa yandika ntabwo yatandukanije abantu bantu hage batandukanije yaba Bartolomayo yaba bigishwa be aba n'abandi baraho ngo baje kumushungera bose bari mu gatebo kamwe. Twasanze ko mu by'ukuri mu Baroma twese yatubumbye ahantu hamwe. Kristo muri Adamu wa kera turi abanyabyaha turi impumyi ariko muri Kristo twari abakiranutsi. Tekereza nawe aho Yesu mu by'ukuri yaje gushaka ntabwo yaje gushaka yampumyi gusa ntabwo yaje gushaka umuntu w'umurwayi ahubwo natwe twitwa turi bazima twe tubona Yesu yaje kudushaka kuko turi abanyabyaha utaremera Kristo. Mu byahishiwe baravuga ngo ibyahishiwe gatatu cumi na karindwi aho Yesu atugira inama. Ibyahishiwe gatatu cumi na karindwi turi hafi gusoza. Gatatu cumi na karindwi haravuga ngo kuko ubuguti kamere cumi na gatandatu
nuko rero kukurakaje yaze udakonje kandi ntubire ngiye kukuruka kukuvuga uti ndumukira gatunje kandi atunganiwe ntacyo nkenye utaje yuko noneho uri impumyi tekereza nawe utaje yuko uri impumyi wawe ndiyibwira ko abona kandi babwiraga yuko beretere ari umunyabyaha bitewe n'ubumuga afite bitewe n'ibibazo bafite ari abanyabyaha ariko mu by'ukuri twese dusanze yuko twese turi impumyi kandi tutabona iyo umuntu ari impumyi nta kindi akeneye umuvuzi nangwa ukeneye umuti Yesu yaravuze ati mu by'ukuri mungureho umuti wo gusiga ku maso uko irampumyi beretere yari akeneye Kirisito niko nawe umukeneye uyu munsi tekereza nawe kuwamenye Kirisito wamwakiriye ute kuwamenye data wamwakiriye gute kuwamwigishijwe bimeze bite tekereza uyu mwanya wumvira ijambo mu by'ukuri fata icyemezo ubitekerezeho kubara turemo yatashye akize kubara turemo yatashye atsindishirijwe tekereza nawe nk'umuntu noneho wumva ngo ukeneye Kirisito hepfo baravuga ngo baraturemayo ngo yifuzaga kubona agashatsi kizinze mu musatsi w'uruhinja n'ibara ry'ingano igihe cya baraturemayo yifuzaga kubona agashatsi kizinze mu musatsi w'uruhinja n'ibyari n'ibara ry'ingano igihe ry'isarura nyamara kubona birenze byo kurebesha amaso y'umubiri gusa iki gitekerezo mu yandi magambo kivuga ibyo kureba mu by'umwuka igitekerezo cya Bertrand ntaho kivuga mu by'ukuri kukureba uku k'umubiri aho kiravuga mu kureba mu by'umwuka tekereza nawe kureba ku by'umubiri ese mu by'umwuka ureba gute Kirisito wamwakiriye gute ijambo ry'Imana iyo ryize uryakira gute urebesha amaso y'umwuka cyangwa uryumvisha amaso amatwi y'umubiri cyangwa n'ay'umwuka tekereza nawe kuba turimo yatsindishirijwe baba n'abandi benshi kuba batsindishirijwe wowe watsindishirijwe gute ngo igitekerezo ngo kivuga ibyo kubigera haravuga ngo iki gitekerezo mu yandi magambo kivuga ibyo kureba mu by'umwuka ngo kivuga ibyo kubigeraho mu birebana no kumenya neza umwigisha mukuru ari we mu by'ukuri ngo kurebesha amaso y'umubiri ngo ni ikintu kimwe kurebesha amaso y'umubiri dufite ni kimwe ariko ngo ni ikintu cy'ingenzi cyane kandi Yesu ngo arabizi ariko nanone Yesu aziko icyifuzo kiri mu ndiba y'umutima wa buri muntu wese ari imibereho mishya kandi irushaho kuba myiza bya bintu byose ukora y'amaso y'umubiri urebesha Yesu narabizi ko ari byiza uko ngukubona uko usoma ijambo ry'Imana uko wiga ijambo ry'Imana uko ugahura n'abantu mugasabana mukavuga ibintu byiza ni byiza ariko nanone hari ikindi kintu gikenewe icyo dukeneye twese duhuriyeho twese duhuriye n'ubwo dukeneye Kirisito dukeneye wa muvuzi wa muntu Bertrand yari akeneye wa muntu yari yifuza kugira ngo amukize cyago yari afite w'abantu benshi twagiye tubona abandi Nikodemu yavuze ati mu by'ukuri nabasha kuvuka nte navukane bwa kabiri ariko mu by'ukuri Yesu aramubwira ati nutabyarwa n'amazi n'umwuka uwo mwuka niwe dukeneye ngo utubyare uyu munsi niwe dukeneye kugira ngo Kirisito tumwakire muri twebwe reka Imana idufashe idiye kongera gutekereza ku mibereho yacu ko turangije kino cy'umweru twiga amigisho tekereza nawe wakuyemo iki byagufashije iki reka Imana idufashe yongere duhe kongera amahirwe ya kabiri mu izina rya Yesu.